tubakwera atari uko mubyifuje ahubwo natwe ni nako tubyifuza. Murakoze. Ntabwo numvise neza ngo uko mwabitekereje mu mutima uko twabyifuje niko mwabyifuje. Musaza yararuhutse gakeya ariko nk'uko umuryango wa Karekezi wabiteguye turabizi rwose ko umukobwa wawe tugomba kumukwa, kandi nk'uko usanzwe ubizi urwuri rwanyu wegeranye n'urwacu bigahuzwa n'urwuri rwa Denise. Nagira ngo nkwizeze yuko ntugire ikibazo, inkwano zahageze rwose, zageze mu rwaruse cyane mu rwa Penera, zageze mu rwuri rwa Karekezi. Hanyuma urwa Penera ruri hagati? Ruri hagati ni rwo ruduhuza. Ni ukuvuga zavuye mu rwuri rwa Gatsinzi zibanza mu rwa Penera zigera mu rwa Karekezi. Uyu muhoza, uwo muhoza ni mwiza, ntajya atuma hari amahana bawe. Murakoze cyane kwa Gatsinzi. Haba harimo abashumba ndetse no mu rwuri rwa Karekezi harimo abashumba, kandi niyo zambutse zikanyura mu rwuri rwa Beneri abashumba ba Karekezi baba bitegereza neza. Ubwo mu kanya turaje turababaza batubwire ko izo nkwano mudukwereye z'umwana wacu Imana Ishimwe Denise ko zahageze. Imana Ishimwe. Ntabwo mwarya ruswa ntimwabikora mutubwire. Oya neza, ntabwo twabikora. Nk'uko mubibona rero bariya bagabo rwose bariteguye bihagije, kandi ibyo nk'uko bafite ubarongoye ubishoboye ntabwo yaza rero avuga amahomvu, rwose byavugaga n'ibyo impano zirahari. Abashumba rero, abashumba batweretse aba Beneri ariko abo mu nzuri ze zisanzwe nabo barahari, baraza kuzivuga mu kanya bazivuga amazina. Ni inka nziza zikwiriye rero umukobwa wacu. Murakoze. Hano Beneri ngo wabyumvise inkwano zashimwe mu muryango wacu wa Karekezi. Hanyuma rero nigeze kumva mbwira Ngabonziza Jean Claude, ariko naje gutekereza Muremangingo ni izina nzi kera, aba warageze ku kabindi ugahinduza amazina ukitwa Ngabonziza Jean Claude, ndagira ngo umare amatsiko. Ndagira ngo nkumenyeshe yuko ugiye kuva aho ngaho, kandi ntuhasubira ukundi. Ndagira ngo nkumenyeshe ko ugiye kwegera sobukwe ubwitonzi usanganywe, akuramutse, akwifuriza umugisha wa kibyeyi, hanyuma irindi jambo nanjye ndaryivugira. Hagaruka. Ko wagira ngo murasabira koperative data kiriya nacyo tutagomba kukigaho, ariko wari wavuga koperative nanjye ntaraza. Ngo turaza kureba
Kurativirizwa n'abasore bambaye neza small size amapantaro amashati meza cyane n'inkweto nziza bitwaje inshimbo baranicare ndebe ndagira ngo nkwereke umusore nasabiraga ngongo nziza Jean Claude ukuriye kukubera umukwe amashyi menshi cyane kuri Claude umusore w'ibigango bingana n'ibigwi arayinga musinga no kumureba n'ukora rama agira ngo wigendere umurimo urawurangije ntabwo ndawurangiza hari akajambo gato kigaranye agira ngo warushyikirije Ngabo nziza aho tubwire none jyewe ugize ngo namuhunze ni umugabo nkavundi ahubwo niba hari uburyo byashoboka ngo uvaho ahubwo haza undi muntu baberanye mana ishimwe Denise agira ngo arakoze cyane umusaza muri magingo Ngabo nziza mudumuhere icyicaro cye hanyuma icyifuzo cya muri magingo cy'uko Denise yakwegera Ngabo nziza turaje turakiga kandi turagisubiza murakoze icyicaro amashyi menshi cyane rero afandiriwe Claude wowe wenyine tukwemereye ibyicaro tambuka ugihe ibahiro byawe ibyicaro byawe biri hariya wowe wenyine uri umugabo cyane icyicaro cyawe kiri hariya wowe wenyine tambuka amashyi menshi cyane ariko kuri Claude bamwe b'amakunda kubaha no kubazajya bamugenza ugeze aho ngaho rero utaricara ndagira ngo ucishe amaso muri izi ngabo bavuga bakugaragiye ubushima nka esikoti ya mbere umurunduze n'urutoki gusa utya birahagije umurunduze gusa birahagije esikoti ya mbere esikoti rero yari kwifanda vizuranye ukunywa mugende bwo arabanza agakebera impande zombi akareba ko bose we byose bimeze neza urashimwe rya hamaza Denise ni amabonye nyiruta yitagora batayeri data mwiza ubwo yaje ijambo ni iryanyu kandi nawe mutumijeho muzi icyo mumubwira umwanya ni uwanyu murakoze kugira ngo nk'uko bizi umuryango wacu ku itariki ya 7 bafite umunsi mukuru ibintu bitandukanye nk'uko mu muryango twabiteguye kandi twatumiye inshuti hanyuma rero muri izo nshuti twatumiye haza kuzamo umusaza witwa Munyamagingo atubwira ati mu biganiro mugira hari icyifuzo mfite mwongeremo nanjye ndasa kukibabwira hanyuma rero icyo cyifuzo tuganira ibyo twaganiriye nk'uko byari byarateguwe tuba tumuhaye umwanya nk'uko bizi ko umuryango wacu usabana n'abantu bose hanyuma rero umusaza tumuhaye umwanya aterura ikiganiro cye abanza kudushimira nyine nk'uko twari twamuhaye umwanya muri ibyo biganiro nenda kuri ariya meza uzanire ibyo nihera abana kiravuga
nuri ugureba abari imbere yawe tariki inshuti ziberaho ziratabara akira kandi umugisha w'Imana ube kuri wowe uko agiye nawe uzazana uracyari umwana ubanze wige primeri sogonderi kaminuza iyo ryawe tuzaba tubyiganye zari mwihute mu Yesu kuko nza kugumarada neza dore uwo wantumye nayoboye ibindi byanyu ntabwo ivoire ni kumuniyamo ati yambu mbeza marashenge Shima uwo musumenye nzanarira uko nzakubita vyasi imbere y'Imana n'abantu mwambika imita nuko njyambirota uwo musandi majwa zatuza Iryanjye niryo rizasigara Nijye uzavuga ijambo nyamukuru Byuwo nihebeye iyo Musanga kumurera n'ukurara mati dawe mwiza naje gatirika mu byo rero ndabizi mwagize uruhare mukomeye cyane masaza aratuje aba abantu b'umuyobozi uyobora Uganda n'ishimbo ati vuga n'abanyoro rukundi ati uri umugabo sha bana ba warakoze ati ndarashimira cyane Mbe mutima z'abantu ziratandukanye niyo mpamvu hari uzabona ibitwenge byamwishe undi nabone amarira arayagaragaje ariko bose iyo foto neza Yego, iyo foto nayo ni itunganye neza. Baraberanye ntabwo baberanye. Dore uko atandukanye n'umunyera Yuhi. Amashyi ni mu ndi mwakira nk'umukazana ariko umwuka ryaramwe. Yoo. Nabona hanga ruhara rw'uyu musaza yagize uruhare mu kubarera rero ahubwo nda kucana hanga mu kigiki atarwe kandi atandukanye n'urukamba rwa databukwe gutyo ubu rero tugasengera dutoroshya Se mga nawa, sa kutsa kira sa rpas. Noko, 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 isa kanda ka busa. Eh, narojo ang isa mama. Kursi, indang isi na yung murjango, no makazana niza. Mas rero, ikinu chanay nyo ito,
uwavuga ibisobanuro by'urugori byo gutega urugori byaba byinshi ariko aravuga ati mubyeyi uri umubyeyi rwose gerageza uhagarare ureba ahangaha mutyo murakoze cyane maze nanjye unyemerere ngushimire cyecuru uzi kwifotoza neza ukomeye umuntu mu kazi wanjye mbega gisaza cyanjye bakize kigufasha neza nakuvuganira musaza w'umuntu burya yakomeye na mushiki we kandi ibyo avuze mu muryango rirumvikana cyane burya abantu bakoranye baziranye byose mbega ataza kwitegera za cyanda nuko ari nkamese urabona sikoti sikoti avuga ati batawuje rwose nagiye hari n'amarembo n'amwe mugana ibyicaro byanyu abasigaye namwe mugana ibyicaro byanyu wabwiye ndumbere ngo ndagukunda namubanze amusomye kuko urahora afite namubwiye mbere ngo ndagukunda nabukiranye aho mwarimu ntabwo nari mpari shiri harya ni njyewe shiri koko urakoze kurafata ku rutugu rwose ngo urebe ko ndakeya ntabwo bakoze nk'amabati tutiza kubera iki ngibi bati utarisakaye ngo rikomeze mu gutonda urusanga ku muturanyi muyaga waritwaye icyo mvuze ntabwo mu cyumvise kora ngo wacyumvise ubwo baguha amashyi menshi cyane utyo ni ubwa mbere bemeza gahunda umugabo mu ruhame nimba baguhaye amashyi umenye ko byatunganye umugabo utahaze ntabwo ahaha umugabo utahaze ntajya ahaha kuko bazi ko uruhu rubusa ariko ayo mashyi baguhaye arahagije cyane bati ku buzima bwacu murakoze cyane more
mpore mpore we mpore warara e mpore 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 warara so mpore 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 we Songa bunzurwe kahibanda ngamashe wese kujara narugabiza batinzi we mwana wa vota bibi uriye ngo uganyinguka umavirizo wingamba numva ngo ntazatamara namaze mukunda tubikunda ubona nabyo ngo humbuye mudahanda w'inyama zanyu nazanyoye inka zagize myasiro ariko muraho mwamfuranwe Frazi wacu muraho neza muraho nawe shuka ntiroshe mwitero utero wanjye muraho nawe musumba zose ndahubwe ingabo zagushaka ihokanye imana we ubwo mpagaze ahangaha ndi umutahira waje herekeje inka twaje gupfa umukobwa mwiza murimo kubona hariya yitwa rukinga rukingi n'umurongo ndo inkweto zirasanira ku ishyamba ndi rwaje ngo n'ingabo rwanga ngo singarambire urugamba mu rubanda ruhunganize mwarimwe na rugamba nyibanguyemo amakuza batabitse mu buratsinde na nkagegeraho nkubita ariko muraho mwamutahira mwe muraho neza nsubuzi zimfura zose ziteraniye aha ngira nti muraho mwamfura mwe nibyo rero ko tubanza kwibwira izi mfura zose dutaramanye njyewe rero ndi nkubita yirukaho ngenda mu z'imitwe ndi igitego cy'abahizi ndara mu nkera bwacya nkahita mu nkindi ndi umuhungu utagarambatira aye tujya tumanza ndi inzovu y'umudenda yumva induru ntiyikange ya rusatira bakogota ati mboga shamba we shamba rihiga shamba rihire shamba rihiga umukoma rikumana umuhondo ese bundi shamba wambariwe nande dore urizi shamba tahiye byameze byahiye umukumba agiyorosha umuyonga byaraye rihiriye barigenda kandi abatarigenda bahiye inzara n'ibirenge yabambariye bambeshya ngo ishyamba ntirigire inka rigira isazi bukeye ngiye kureba nsanga inka y'imana yahageze iya rw'inka ya sharangabo wanjye niwe zirimo yajyamo narayimurara umuremure umwe n'abana nyita rusakiza yarayitumye kuri rugomwa yemwe ngo ndore imana imuganza umubare w'igitunga batindi kiramuyobora atabatindi batungwa nyingwije nyinyabutongo kandi buri mutindi ntabwo ajya apfaraha no ku bundi bakazashirira ruhabo undi wa mutindi yarayitutse ngo irakagandara ngo irakabura umuhondo bukeye ajya kuyisaba umuhondo imyumbati yamuraje ku nkeke iya rw'inka ya sharangabo wanjye niwe reka mbabwire bose igicondo muheta irengeye impamvu impamvu iturutse kwa kanyamakuku ya rukara rwa bayunda yarayitumye kuri icondo rya ruhara bamanzi uwo mukarani atuye mu bwabo zizaikimbo condo we condo nyine rya ruhara bamanzi kuri umukarani utuye mu bwabo ziza dore cya kiboko wakubitaga rugo n'imbaraga yagihinduye imbata bari barambeshe nguriya munara w'inyarugenge wa muremure naraye nsanze rugo n'imbaraga uyigera mu mabondo inka y'imana yaraye ibusimbutse nkubirane nkuba zarwaniye mu bicu ya rucurangura na rucuza zikabamo isonga rutije na rwanyama zitewe na zindi nkindi y'imana yahinduye inyange inyange ikazibamo rutayoborana iyo ni rwa mahoro rusakiza iyo songa idasigana n'ibyo igereranywa n'enye gisara isonga akazisiganira mu gisagara cya rugema ema kwimara inkumi n'impfizi y'inkuba ukajya utinyiye munsi ya yesu igiye gucira inkumi zanyu inkumi
kazivuka kuri musha itashe abashumba bo kwa mirimo bamwe tabashita kuri baza abandi kabiriza ari imirambo rwanda rwaba rwa mirimbo n'indenda mimaro y'ingondo y'ibantu bari bateye ubwoba mirimbo basigiraguka zirimo rutimirwa ziri mu mihigo intwari zimaze kubona umugaba n'irwa mugabo w'imbara mwaga n'isengamigo y'ishema muri se ntiyarushikamira ndongozi ni umurenzi bamunzi zigira n'inkesha mu rwambariro rwema yabutaho ijoro ry'urutani ntahira zimura uziteranije n'iz'urugaga ubwiza bwayimeze ku mubiri gasada mwaba wabyiruta intugi rutabariza y'inyibahe bw'inganzo yazogeye ziramukwiza ku mukingo zirimo iyahise ikirangirira itwara rwese mu ntambara icumu ritatu ikomeye zibaho ari turiye kwizi inkumi ryikorera itica umugambi mukurika buri manuka mu gitumi yatunguje rukizanga abavuga inyambo ze mukarange rimuhera amarahora azira kuvugira imbongeramihigo zirimo rutagabiza imirage nkuba zesa mu mihigo rwa mugabo nyirigira imizi isanganizwa ingoma n'umugabo w'ibihumbi gasa n'inyamibwa rwenda ikitwa nyirazo rwose igategeka igihe impinga zambariramo ntajya misozi hagera mu karuzi imbonezamihigo umwami yayizaniye imbabazi amaze kuyigira intayoberana ayambikira ku mugaragaro ayiha umuheha w'imbonerane arangurura ubwiza bareba ubuzanagiye rubanda ku mubiri n'abatarazigiraga baranyuze perezida yarazibahaye indangamirwa n'indashyikirwa n'indengabaganizi n'imbararungu wazinyoye ntayoberana ibibondozi bihembuza umuhondo abagenzi kabaramiza ikivuguto bakishima bagashisha bumva amatama yabo agatemba itoto bati ikibamba ntizigacogo irutaneshwa ziri mu mihigo iyo rwirumbi iba mu nziza igiriwo kigana ikibumbiro iyo ngiye kuyisingiza ndayibanza nkayita rutebeza mbuga mwapfura mbi ziriya nka nzisa indangamirwa reka zicukiriza akiri huyu data ntabwo nagutuzaho bashyira inkuyu naba ari nkaho undi wakiri igisimukecuru urakoze mwaba ndagabana ariko rero nsanzwe ngabana kandi ntabwo nyangabana ngo nibagirwe wantu ndiho uhita wirukaho ugenda mu z'imitwe ni igitego cy'abahizi ndara mu nyera gato nkahita mu nkingi ni umuhungu utagasora yaho iyo sinjya ndumanza data nkorera muri uru ruhara gihanga yaremanye ubuhanga ariko ntabwo ari nka buriya bwa budata urakoze data rero nk'uko nakubwiye ko harimo izabyaye rwose mwamfuranye ntabwo waba wabyaje inka ngo unywere muri iki cyansi ahubwo tunywera muri iki hanyuma tukishima ngayo rero amazina ya ziriya nka nk'uko rero usanzwe umbikira data ongera umbikire n'inkura urambikurira Yakoze cyane. Ongo arabanza n'ubundi